ibyo reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza mbone kubaha ikaze kuri iyi tariki ya 4 z'ukwezi kwa kabiri cyangwa se Gashyantare umwaka w'ibihumbi 2026 tugarutse muri studio aho tujye kureba amwe mu makuru agezweho hirya no hino mu bitangazamakuru ndetse no ku mirongo y'imbere ku rugamba amakuru tugenda duhabwa. Aya makuru rero akaba aza kugaruka ku mirwano yakomeje kugenda iba hano mu bice by'intara Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru. By'umwihariko turareba n'andi makuru agiye atandukanye yakomeje kugenda amenyekana. Ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bwemeye ibiganiro bigomba guhuza impande zishyamiranye mu gihugu, ariko kandi bavuga ko bishobora kuba ngombwa ko ibi biganiro bitazigera bigaragaramo abo mu mitwe y'inyeshyamba. Ku isonga havugwa umutwe w'inyeshyamba wa M23. Ese ibi biganiro ubundi mu by'ukuri bigamije iki? Polisi y'igihugu yagarutse mu mujyi wa Uvira nyuma y'uko ibintu biri kugenda bisubira ku murongo, bivuze yuko ku ruhare rw'ingabo mu by'ukuri rwamaze gutungana. Icyari gisigaye ari umutekano w'abaturage ugomba gucungwa rero na baroko polisi, nk'uko byagaragaye ko uyu mujyi mu by'ukuri wagiye mu abapolisi ba Repubulika Demokarasi ya Kongo nk'uko amakuru abitugezaho. Muri Kivu y'Amajyaruguru Rucuru mu duce tumwe na tumwe hongeye kumvikana imirwano, ndetse kandi nanone ni ibitero bikomeye cyane byagabwe nabo mu mutwe w'inyeshyamba za 23 kuri imwe mu birindiro bya Wazalendo. Ibitero byaje kuba bihagarikwa, ni nako byagenze muri teritwari ya Walikare nk'uko amakuru aturuka muri bice abitubwira cyangwa se abidutangariza. Ibice rero nabyo bikavuga ko mu by'ukuri nyuma y'imirwano ikomeje kugenda yumvikanamo byaje kugaragara yuko ibi bice bitigeze bifatwa nk'uko byari byifujwe na 23. Turanyarukira no mu tundi duce abantu bagera ku 100 baburiwe irengero nyuma y'uko 23 ikoresheje ibisa nk'inama, hanyuma bikavuga ko byabereye aho bita Ibambo. Aba bantu rero ngo bakaba baratwawe, ubu bikavuga ko ngo bari mu maboko y'inyeshyamba z'umutwe wa 23 aho barimo gutegurwa kugira ngo bazagirwe abarwanyi bizi nyeshyamba cyangwa se b'uyu mutwe wa 23 mu minsi iri imbere, nk'uko ngo byakunze kugenda bikorwa cyangwa se bikunze kugenda bigaragara mu duce tumwe na tumwe nk'uko amakuru agenda abidutangariza. Hanyuma rero unyemerere aya makuru yose tuyarambure turi kumwe, ntuze gukuraho mu by'ukuri hano kuri Region Info. Uraburi kumwe nanjye Bosco kuri mikoro, cyangwa se uri kumwe nanjye Bosco kuri mikoro. Ubundi rero reka twinjiye ku mirongo y'imbere ku rugamba turebe uko byifashe, turebe uko situation ihagaze, nk'uko amakuru ari kugenda atugeraho. Mu bigaragara ibintu byaba byarushijeho kuba byakomera cyangwa se byaba ibindi nk'uko bigenda bigaragara. Gusa hari n'andi makuru agiye atandukanye abakomeje kugenda amenyekana kugeza kuri ubu ngubu agenda atugeraho. Unyemerere uze kuba uri hafi rwose, kuko nabyo turaza kugenda tubigarukaho dusuzuma akantu ku kandi tureba uko byifashe. Muzi nk'ibitero bimaze iminsi byumvikana bizaza drone mu by'ukuri nk'uko byagiye bigaragara ko bitari byoroshye cyane. Reka twinjiye muri aya makuru duhereye mu mujyi wa Uvira ku makuru amaze kuba yamenyekana mu kanya kashize. Mu by'ukuri polisi ya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yongeye gusubira mu mujyi wa Uvira nk'uko amakuru atugeraho. Byari kuri wa kabiri tariki 3 Gashyantare nibwo byamenyekanye ko polisi y'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo PNC yagarutse ku mugaragaro mu mujyi w'Uvira kuri uyu wa kabiri nyuma y'igihe kigera ku mezi 2. Yari amezi rero 2 rwose ashize inyeshyamba zo mu mutwe wa 23 zatangije ibitero muri uyu mujyi. Mu kugaba ibitero byaje kuba ngombwa ku ruhande rwa guverinoma rusubira inyuma, ubwo rero habaho gusubira inyuma n'igipolisi. Nuko byaje kugenda rero igipolisi nacyo gisoka muri uyu mujyi. Mu kwezi kwa mbere kose bigaragara ko abagize itsinda mu by'ukuri ry'igipolisi cya Repubulika Demokarasi ya Kongo batari bari muri uyu mujyi kuva no mu matariki yo mu kwezi kwa 12. Murabizi ubwo imirwano ari ikomeye muri utu duce. Nyuma y'igihe kirekire rero bikaba bivuga ko uyu mujyi uri ku nkombe z'ikiyaga cya Tanganyika
wari uri mu maboko y'inyeshyamba za M23 utigeze ugaragaramo igipolisi. Ubu rero polisi y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo PNC bongeye kugaruka rero muri uyu mujyi wa Uvira. Aba bapolisi bari barahungiye mu gihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi nyuma y'uko inyeshyamba zari zaratangiye kwigarurira Uvira. Bari bagize kampanyi igizwe n'abapolisi bagera ku 100 bagarutse banyuze ku mupaka wa Kavimvira uhuza umujyi wa Gatumba Burundi ndetse na Uvira, bibera imbere y'abaturage benshi bari baje kureba rero uko aba bapolisi bari barimo bagaruka ngaha muri Uvira. Nyuma yo kwambuka umupaka hakozwe parade igaragaza kugaruka kw'inzego z'umutekano yabereye imbere ya meya w'agateganyo w'umujyi wa Uvira ndetse n'umwungiriza we cyangwa se n'umwungirije. Ibi byashimangiye kongera kugarura ubutegetsi bwa leta nyuma y'uko inyeshyamba za M23 zari zikuye muri uyu mujyi ku gitutu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hanyuma ubutegetsi bwa leta bukongera gusubirana ibi bice. Meya w'agateganyo wa Uvira Kikia Kifara yavuze ko kugaruka kwa polisi bisobanuye kongera gusubizaho ubuyobozi bwa leta, aho ibi yabitangaje agira ati ibi bisobanuye ko leta igarutse, ingabo nizo zabanje kuhagera, natwe turi hano, ariko urwego rushinzwe umutekano w'abaturage ni polisi. Kuba polisi igarutse birongera kwemeza ko ubutegetsi bwa leta buri kugaruka ndetse no kwisuganya neza hano muri Uvira. Yanasabye abaturage guhindura imyitwarire yabo, abitwara neza bagashimwa ndetse abitwara nabi nabo bagahindura imyitwarire yabo kugira ngo bitazabagiraho ingaruka. Abibutsa ko ibyabaye bikwiye kuba isomo ndetse no kubabera isomo, aho kugira ngo bibe icyuho cyangwa se bibe intandaro yo kongera gukwirakwiza amakimbirane muri bice. Ati ntitugomba gusubira mu myitwarire twari dufite mbere y'ubu bushotoranyi. Uvira yarababaye cyane, ni umujyi urebererwaho na bose, bityo tugomba kubera abandi urugero. Ndabasaba kwigira ku byabaye. Uyu meya w'umujyi wa Uvira yasabye abaturage ni Kifara aba Uvira batuye mu mujyi wa Uvira ko bagomba mu by'ukuri kwitwararika bakitwara neza mu rwego rwo gukumira ndetse no kugira ngo uyu mujyi wa Uvira ukiva mu bibazo udakomeza kugaragara ndetse no kurangwa mu bibazo bikomeye cyane. Kugeza uyu munsi inyeshyamba za M23 zavuye mu mujyi wa Uvira, ingabo za leta zahise zitangira kongera kwisuganya ndetse no kwerezwa muri Uvira no mu bice bikikije. Uvira ni umujyi wa kabiri munini mu ntara Kivu y'Amajyepfo nyuma ya Bukavu. Igihe Bukavu yari yarafashwe n'inyeshyamba, Uvira niwo wari warahawe by'agateganyo inshingano zo kuba umurwa mukuru w'intara, aho inzego zose z'ubuyobozi bw'intara zarimuriwe. Bivuze ngo ubwo ubuyobozi bwongeye kugaruka n'ubundi n'ubuyobozi nanone bw'intara bushobora kuba bwarongeye kugaruka hano muri ibi bice, ubwo igipolisi nacyo cyamaze kuba cyagaruka tayari. Inzira zo gushaka umuti w'ikibazo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni nyinshi, ziragenda mu by'ukuri zikorwa mu rwego rwo kugira ngo ikibazo cy'umutekano muke urangwa mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uhagarikwe. Ni muri urwo rwego hateguwe ikiganiro kigomba guhuza mu by'ukuri abahagarariye impande zigiye zitandukanye hano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, harimo n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu rwego rwo gushaka igisubizo kirambye. Uwitwa Koleti Chomba ntago ari uko abibona. We avuga ko imitwe yitwaje intwaro itagakwiye kugira uruhare muri ibi biganiro kugira ngo mu by'ukuri bitazaba icyuho cyo kugira ngo aba bakomeze kongera igitutu kugeza hahiritswe ubutegetsi. Koleti Chombo wahoze ari umudepite hano muri iki gihugu yashimye icyemezo cya perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Bwana Felix Tshisekedi aherutse gufata cyo gufungura amarembo y'ibiganiro by'igihugu bigamije gukemura ibibazo bitandukanye igihugu kirimo. Uyu Koleti Chomba we asanga ibyo biganiro bitagomba kwitabirwa n'imitwe yitwaje intwaro yifashisha intambara kugira ngo igere ku butegetsi. Avuga ko kubashyira mu biganiro by'igihugu byakomeza umuco mubi wo guteza imvururu hagamijwe kwigarura ubutegetsi. Nk'uko bivuze, gukumira iyo mitwe mu biganiro byafasha guhagarika uwo muco wo kwigomeka wagiye ugaruka kenshi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yagize ati nshimiye ubushake bwa
perezida wa repubulika bwo kuganira n'abatandukanye, ariko ndibaza ko ibyo biganiro bitagomba gushyirwamo abantu bitwaje intwaro bashaka kugera ku butegetsi binyuze mu ntambara. Tugomba guhagarika uyu muco wisubiramo w'inyeshyamba ushingiye ku nyota yo gufata ubutegetsi mu gihugu cyacu. Yabitangaje mu kiganiro n'abanyamakuru cyabereye i Kinshasa mu muhango wo kumurika igitabo Imbaraga z'Imana mu byemezo cyanditswe na Pasiteri Yedidia Mputu. Ku ruhande rwe, Perezida Felix Tshisekedi yongeye kwemeza ko yiteguye ibiganiro by'imbere mu gihugu byifuzwa n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, amadini n'imiryango ya sosiyete sivile, gusa yashimangiye ko iyo nteko itagomba kubamo abantu cyangwa imitwe ifite uruhare mu bikorwa by'urugomo bikorwa n'abasivile. Ibi rero bikaba bitegerejwe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bikaba bizahuriramo amadini n'amatorero ndetse n'amashyaka atavuga rumwe. Bikaba bivuga ko ariko abari inyuma y'imitwe yitwaje intwaro bo batagomba kugaragara mu biganiro kuko ari ukubatiza umurindi. Niko bizagenda cyangwa se ko bizagenda ni ugutegereza tukareba. Ariko hagati aho ngaho muri teritwari ya Rucuru hari amakuru akomeje kuvugwayo, ndetse n'amakuru mu by'ukuri nakwita ko ababaje ku giti cyanjye mu bigaragara, kubera yuko kugeza kuri ubu ngubu bavuga ko ngo hari ibikorwa byongeye gusubukurwa mu by'ukuri bitari byiza, kandi ibi bikorwa ngo birimo biragira ingaruka zikomeye cyane ku batuye aha muri utu duce. Ni abantu bagera ku 100 ngo baburiwe irengero, bivuga ko ibi byabaye bita Ibambo muri Kivu y'Amajyaruguru. Abantu bagera ku 100 ahanini urubyiruko rw'abahungu ndetse n'abakobwa bo muri Shoferu ya Bwito muri teritwari ya Rucuru muri Kivu y'Amajyaruguru bakomeje kubirirwa irengero. Iminsi igera hafi kuri 4 imaze gushira, iminsi 4 kuva kwa gatandatu tariki 31 Mutarama. Ibi ngo byatangajwe n'inama y'urubyiruko ku rwego rw'akarere, bavuga ko abo baturage bafashwe ku ngufu n'umutwe wa FCM23 bakajyanwa ahantu batazwi nyuma y'ibyabereye ahangaha Bambo muri Shoferu ya Bwito muri teritwari ya Rucuru. Kugeza kuri ubu ngubu ubwo tugeze ku itariki 4 z'ukwezi kwa kabiri cyangwa se Gashyantare 2026, abo baturage kuva ku itariki 31 Mutarama ubwo batwarwaga ntago baraboneka, ndetse ngo nta nakanunu ndetse nta namakuru yabo. Ababivuga bavuga ko ngo aba baturage bagera hafi ku 100 batwawe n'inyeshyamba zo mutwe wa M23, ariko bigakekwa ko batwaye kuba barwanye, gusa ngo ntago bizwi neza, bishoboka ko bashaka kuba baranagiriwe nabi, bishobora no kubaviramo kwicwa nk'uko iyo nama ibivuga. Abaturage bo mu duce twa Bambo ndetse n'ahandi bita Bugina ngo barakusanyijwe kuri Lone Point ya Bambo, muri centre ya Bambo, maze baratoranywa hashingiye ku gushinjwa gukorana n'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo, ndetse bivuga ko ngo hari n'abashinjwe gukorana na FDLR. Umunyacyubahiro wo muri ako gace bita Isaka Kibira uri muri uru rugendo yemeje aya makuru, asaba ko abafashwe barekurwa byihuse mu by'ukuri ngo kuko ibi ni ibikorwa binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga arengera ikiremwa muntu, amategeko mpuzamahanga agenga intambara ndetse n'andi mategeko agiye atandukanye. Uyu Isaka Kibira, umukozi wa leta uhagarariye guverineri wungirije Ibambo, we yagize ati: hatitawe ku myaka yabo cyangwa ku mibereho yabo, bose bategetswe kwicara ku ngufu. Inyeshyamba za FCM23 zakoresheje abantu bivuga ko bakomoka muri FDLR na Wazalendo kugira ngo berekane abaturage bakekwaho gukorana n'iyo mitwe. Nyuma yo kubatoranya, abo bashinjwe bajyanwe mu modoka berekeza ahantu hatazwi. Ngo ibi bitera impungenge zikomeye abaharanira uburenganzira bwa muntu, kandi ngo byatangiye gutuma abaturage bahunga kuko mu by'ukuri ngo ibintu byabaye amayobera. Uyu Isaka Kibira yakomeje avuga ko umugore ukuze wari warajyanwe mu bitaro nyuma yo kurwara yumvise ko umwana we w'umuhungu yashimuswe, ngo yapfuye ku cyumweru tariki ya 1 Gashyantare mu bitaro bikuru bya Bambo aho yari kuvurirwa, nyuma yo kumenya ko umwana we yatwawe. Rero nabo mu nyeshyamba guhamagara ubuyobozi bw'umuryango mpuzamahanga, inama y'urubyiruko ku rwego rw'akarere n'abayobozi baho ngo basabye guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, imiryango yo mu karere ndetse na MONUSCO gukurikirana iki kibazo hafi, bakagikurikirana hafi ndetse no gusaba inyeshyamba za FCM23 kurekura byanze bikunze abo bantu bafashwe bavugwa ko ari abere kandi badafite aho bahuriye n'imirwano iri muri ako gace.
akarere ka Bambo n'uduce tuyikikije biri mu gace kamaze igihe kirekire karangwamo imirwano ikunze kugaruka hagati ya FCM23 n'imitwe yitwaje intwaro muri aka gace, cyane cyane CMC Nyatura ikunze kugaragara cyane cyane muri uwo murenge nk'uko bigaragara. Tukiri muri teritwari ya Rucuru hari amakuru ari guturukayo. Biravuga ko kuva mu gitondo cyo ku munsi w'ejo kuwa kabiri habaye imirwano ikaze hagati y'inyeshyamba za 23 ndetse n'imitwe yitwara gisirikare ya Wazalendo mu duce twaho bita Kivuma ndetse n'aho bita Kanyangohe two muri shoferi ya Bwito hano muri teritwari Rucumu na Kivu Amajyaruguru, n'ubundi ari naho twari turimo tugaruka kubikomeje kugenda bihabera nk'uko byatangajwe n'amasoko y'amakuru ngo izo nyeshyamba zaturutse mu mujyi wa Mweso uherereye muri teritwari ya Masisi ngo baje kugaba ibitero kuri utu duce tubiri turi hafi ya kilometero 5 uvuye i Mweso, ari naho haturutse izi nyeshyamba zagabye ibitero ahafatwa nk'ahantu h'ingenzi mu by'umutekano. Aya masoko akomeza avuga ko FCM23 yagabye ibitero icyarimwe ku bindiro bya Wazalendo byari biri ku misozi ireba Kivuma ndetse n'aho bita Kanyangohe igamije kubirukana, ariko ngo izi nyeshyamba zo mutwe wa 23 ntabwo zabashije kugera kuri iyi nsinzi yabo kuko ntabwo babashije kubakura ahangaha Kivuma na Kanyangohe. Wazalendo ahubwo ngo babashije guhagarika ibi bitero ndetse barangije bagerageza gusubiza inyuma izi nyeshyamba. Nyuma y'amasaha menshi y'imirwano ikaze, inyeshyamba za FCM23 zaje gusubira inyuma zisubira i Mweso aho zari ziturutse. Iyi mirwano mishya yatumye abaturage benshi bahunga ingo zabo, bituma ikibazo cy'ubutabazi kirushaho gukomera muri ako gace. Imiryango myinshi yahunze yerekeza cyane cyane Mweso, ariko kandi bikavuga ko hari n'abagiye bita Muhongozi nk'uko bitangazwa n'abakozi b'imiryango itanga ubutabazi bo muri aka gace. ngo umubare w'abimuwe uragenda wiyongera umunsi ku wundi. Imiryango myinshi icumbitse mu byumba by'amashuri ibayeho mu buzima bugoye, irabura ibiribwa bihagije, serivisi z'ubuvuzi ndetse n'ubwirinzi bukenewe. Ibi rero ni biri kuvugwa muri teritwari ya Rucuru. Hagati aho ngaho unyemerere tuve hano muri teritwari ya Rucuru dukomeze n'ibijyanye n'imirwano. Haravugwa imirwano mishya hagati ya FCM23 ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo agace bita Bukumbirwa muri teritwari ya Warikare, ngo hakaba kuri ubu ngubu bari kubera icyo bita isibaniro. Ni mu gitondo cyo kuwa kabiri tariki ya 3 nanone imirwano ikaze yari yazindutse yumvikana hagati ya FCM23 ndetse n'abarwanyi ba Wazalendo bo mu cyitwa NDC Renove mu mudugudu wa Bukumbirwa uherereye mu itsinda rya Ikobo muri teritwari ya Warikare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru. Hano muri groupement ya Ikobo ngo bikaba bitari byoroshye nk'uko amakuru aturuka muri bice abivuga. Abarwanyi ba Wazalendo ngo baje kugaba ibitero ku bintu bya FCM23 ahagana saa 12 za mu gitondo, bituma abaturage bagira ubwoba bwinshi babasha guhunga. Mu gace kose humvikanye urusaku rw'amasasu y'intwaro ziremereye n'izoroheje mu masaha menshi, bituma abaturage bifungirana mu ngo zabo kugira ngo birinde ubwo bamwe bari barimo bagerageza guhunga. Nyuma y'amasaha agera kuri 3 y'imirwano, abarwanyi ba Wazalendo basubiye mu mashyamba maze umudugudu wa Bukumbirwa usigara ugenzurwa n'ubundi nanone y'izi nyeshyamba. Kugeza uyu munsi umubare w'abapfuye ndetse n'abakomeretse ntabwo uramenyekana. Nubwo bimeze bityo, ibikorwa by'ubukungu n'imibereho byongeye gutangira buhoro buhoro muri ako gace nk'uko byemejwe n'abaturage batuye mu masaha y'imugoroba. Ikindi kandi hari abatangabuhamya bavuga ko FCM23 akomeje kongera ingabo n'ibirindiro byayo Bukumbirwa ndetse no mu gace ka Rusumambo, bavuga ko hari abasirikare b'uyu mutwe baturutse i Buresa bageze muri utu duce mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri ku munsi w'ejo, ari nawo munsi wavuzweho imirwano. Tukiri muri teritwari ya Warikare, amakuru avuga ko n'ubundi nanone kugeza kuri ubu ngubu ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo arizo FARDC zifatanyije na Wazalendo ngo bashubije inyuma nanone ku rundi ruhande igitero cyagabwe n'inyeshyamba mu gace kaho bita Karinga, kigabwe n'inyeshyamba zo mutwe wa 23 kari mu mudugudu wa Banamulema muri groupement ya Kisimba muri teritwari ya Warikare mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ndetse ngo iyi mirwano ikaba itari yoroshye nk'uko byatangajwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa hano muri groupement ya Kisimba. ngo abarwanyi bagabye igitero baturutse Meti ahafatwa nk'ahantu h'ingenzi inyeshyamba za FCM23 zigiramo ibirindiro muri ako karere. Intego yabo yari ukwagura aho bagenzura bafata n'utundi duce dushya. FARDC zifatanyije na Wazalendo bahagaritse bakoresheje imbaraga, bituma abarwanyi basubira inyuma berekeza Mombi mu gace ka Barinda. Nyuma yo gusubizwa inyuma, inyeshyamba zagabye ibisaso
mu midugudu ya Karinga. Ibyo bitero byateje ubwoba bukabije mu baturage, bituma benshi bava mu byabo bahunga Karinga n'utundi duce tuyikikije bashaka hatekanye. Inzego z'umutekano zemeza ko kugeza ubu agace ka Karinga kakiri mu maboko ya FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo, ariko kandi umutekano uracyari muke kuko intambara ishobora kongera kubura aho hose muri ako karere. Aya ni amakuru mu by'ukuri akomeje kugenda atugeraho aturuka mu mpande zigiye zitandukanye ndetse no mu bice bigiye bitandukanye kuko bikomeje kugenda bivugwa ndetse binagarukwaho. Nyemerera mu by'ukuri aya makuru tube tuyasubikiye aha ngaha, mu gihe tuza kugaruka mu kanya kari imbere tureba n'andi makuru araba agezweho. Njye uva kuri mikoro na Bosco Mutaramu cyane, ino Region Info. Ciao ciao, mugire ibihe byiza, hasta la vista.